Mpamvu buri Imana iyo igukunda ishaka kuguhumuriza, hari ibigambo ikurinda kumva, ikurinda kugira gute? Nzi umuntu wayobye mu by'amasengesho, arayoba, akajya yumva ibigambo n'ibihuha, akajya arabwira abantu ngo mu kwezi kwa kangahe ngo kino gihugu ngo kizabamo intambara. Ahunga, kandi ahunga ntawe uri kumwirukaho. Ko mwasomye Bibiliya, Ezeberi yavuye aho ari yiruka kuri Eliya. Iyo utariye uhunga ibidahari, iyo utariye uhunga. Ngo hari undi mujyi muri Ekirene bafashe, Ekirene se hariyo nyogosenge. Ubwo ibyo bintu Bibiliya yose warayifashe ku buryo ugeretseho na Ekirene. Ukeneye gufata ibikureba, ibintu bitabareba bibaraza mudasinziye. Nje nshizirunga ku kajagari ntako njamo, nabwiye Imana, Mana nzaba umuturage wawe, bajye banseka ariko mbe umuturage wawe. Baza Imana, arasenga, aravuga ngo Mana muri iki kibazo turimo ntacyo wadukorera. Imana iramubwira ngo mwana wanje, kuko umbajije wibutse kuza imbere yanjye, zigama hisha umwana wawe, nenda gutanga ibiryo, nenda gutanga iki? Iyo nzara izashira, kandi nintanga ibiryo muzabirya inzara ishire. Serwakira Elisa abibonye arataka, iyi mikorofone arataka ati data data wabereye Isirayeli amagare n'amafarashi. Nuko ntiyongera kumubona ukundi. Imana idufashe cyane. Ntiyongera kugira gute? Dusoreze mu butumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana. Sinshobora kuva imbere y'abantu bangana batya ntavuze kuri Yesu. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice cya 6 ku murongo waho wa 34 n'uwa 35. Ubutumwa bwiza bwa Yesu Kristo uko bwanditswe na Yohana, igice cya 6 ku murongo wa 34, dusome mu izina rya Yesu Kristo. Ubwo muvuze ngo amen. Haranditswe ngo baramubwira bati databuja uje uduha uwo mutsima iteka. Yesu arababwira ati ni nje mutsima w'ubugingo, uza aho ndi ntazasonza na hato, nunyizera ntabwo azagira inyota na hato. Tuvuge ngo amena cyane, tuvuge ngo amena cyane. Mwakire ijambo ry'Imana. Haleluya. Mwe muri kundeba ariko sindi kubareba neza, ngiye kubera amatara ari kwerekera hano, ariko abakigira ibiganza mu birambure duhe Imana icyubahiro. Abakigira ibiganza nari mvuze ngo babirambure, ariko mbona ubundi abahanga baravuze ngo iyo bagiye guha Imana icyubahiro ukazamura ukuboko kumwe ukundi ntacyo gufasha, ubu ubwira Imana ngo kugusigaye niyo wagukuraho ntacyo naba. Rero uko kuboko utari kuzamura, niba uri kumva kuvuyeho utagira ikibazo, nta kibazo, zamura kumwe, zamura intoki ibiri nk'umurasita, ariko uzabibona tugeze imbere. Abakigira amaboko muyazamure, ntimukarambirwe Imana itarabarambirwa, mukomeze muyazamure, n'uwo ni umurimo w'Imana. Mukomeze muyatinzeyo, muyikomere amashi yo hejuru, mukomeze muyakome ayo mashi, muyakomere Imana. Imana ni nyakubahwa, Imana ikwiriye icyubahiro, muyakome cyane mu izina rya Yesu Kristo. Imana nihabwe icyubahiro. Murakoze cyane, Imana ibishimire. Mbariza umuntu mwicaranye mubaze uti kubikoze neza hari icyo bigutwaye? Hari ibintu mukora nabi kandi bidasaba igishoro, bibananiza iki se? Ubundi umunyeshuri wa mbere n'uwa nyuma bose bicarana ku ntebe imwe mu ishuri, kandi bakigishwa n'umwarimu, ariko umwe akaba uwa kangahe, undi akaba uwa kangahe? Haba habuze iki se? Ko bose bahari, mwarimu akaba bose ababwira, Umuntu aba uwa nyuma ate? Kandi bose ntabwo umwe afite umutwe ngo undi agire watermelon, bose aba ari umutwe, ariko ukabona umuntu abaye uwa nyuma. Reka mbabwire ahantu bikomoka. Si uko mwarimu aba yasobanuriye umwe, si uko umwe aba yaje undi yansibye, bituruka ku burangazi. Uba urebye ukuntu abantu bazaburira ijuru mu rusengero, kandi twarabwirije tukihanagura ibyuya tubabwira, ukabona ukuntu umuntu ibintu bimunanira, ugasanga ibintu ufiteho zeru kandi wari ubishoboye. No guha Imana icyubahiro byasaba ko umanza kurara mu mazi. Ngusabye kurambura amaboko, urayafite. Sawa, reka ibyo mbyihorere, mwongere mugire ibiganza gutya tubyerekeze kuri Gahogo. Imana yarabahamagaye rwose, Imana yarabahamagaye rwose. Ariko Mana, namwe mwitabye Imana mugihumeka, ndababeshye se? Oya, rega hari ibintu dukwiriye kujya dukosora. Umuntu ava ku kabari, yanyerera ku mukingo, yacurika y'amazuru, inzoga zikamunyura mu mazuru, ngo yitabye Imana. Imana yahamagara uwo musinzi ngo imumaze iki? Imana ihamagara umusinzi agihumeka ngo azabatizwe, naho umusinzi wapfuye ntabwo Imana iba yamuhamagaye rwose. Umuntu waraye mu kabari si iramuhamagara ngo aje mu ijuru akora iki? N'icyo kinuko. Uretse n'Imana nanjye iwanjye sinamuhamagara. Uretse n'Imana atinyutse akamenengana no mu biro bya gitifu yamusubizayo. Ngo nawe ngo yitabye iki? Uwitabye Imana ni Samweli wa Hana, naho abandi ni ukubeshya. Hari abantu bitabye Imana, Imana yahamagaye Samweli umuhungu wa Hana, ayitaba yitabye. Kuva ari umwana arinda asaza, asazana ubuhamya bwiza. Samweli ngo bimenyekana ko yarundukiye mu buhanuzi. Ariko namwe Gahogo Imana yarabahamagaye, ariko nanjye nshize irungu, Imana yarampamagaye. Uriya musaza Rugero Inyanga Imana yaramuhamagaye, umushumba Charles Imana yaramuhamagaye. Ariko abantu wayoboye aya materaniro siwe mwabonye Imana itaramuhamagaye? Itabaza we mwitabye Imana mugihumeka, Imana ibareba ijisho ryiza. Umuntu wese waje muri iri teraniro Imana yamuhamagaye ngo aze yumve. Ntukore ku wundi, ariko wikoreho uvuga uti Imana yarampamagaye. Ariko nanjye nshize irungu, numvise ijwi ry'Imana impamagara. Ntabwo nakurikiye abandi, ntabwo ndi rukomambare, naje Imana impamagaye. Kandi ikimenyetso ko Imana yampamagaye nuko nzagera mu ijuru, nuko nzagera mu ijuru. Ikimenyetso ko Imana yaguhamagaye nuko uzagera mu ijuru. Ntabwo Imana ihamagara provisoire, iguhamagara definitif. Imana iguhamagaye ntabwo iguhamagara ngo uzagwe mu nzira. Kandi mu bintu nyikundira, yarandikishije ijambo ryayo iravuga ngo abo yahamagaye yagize gute? Abo yatsindishirije igira gute se? Abo yahaye ubwiza se? Haleluya. Mfite akandi kantu keza nasomye muri Bibiliya numva nabasangiza, muvuge ngo amena nkababwira. Bakita ubudasa. Nagasomye muri Bibiliya, Imana ndayikunda, kavuga ngo Imana ntihamagara abakomeye, ahubwo ikomeza abo yahamagaye. Buriya iyo ukomeye utarahamagarwa uba uri kubisikana n'umuhamagaro. Iyo ukomeye utaraba umukristu, iyo ukomeye utarihana uba uri kubisikana no kwihana. Imana ntihamagara abakomeye, ariko ikomeza mu bo yagize gute? Hari urwego umuntu ageramo ukaba utamubwira ngo batizwa, akakubwira ngo ubwo ninde wambatiza? Uzajya gusenga ati ubwo nakwicara he? Ubwo nakwicarana nande? Ugahita ubona yabisikanye n'iki? Yabisikanye n'umuhamagaro. Ntabwo Imana yakwirirwa imuhamagara. Umuntu ukivuga se ngo yabura aho yicara? Umuntu ukivuga se ngo ubwo nanjye sinapfuka umutwe? Ati ubwo sinanjye nakwambara nka biriya bambara? Ubwo byararangiye, yageze kure, ntabwo yahamagarwa n'Imana. Iyo bayita impanuka. Ndagira ngo nihute mbaganize ijambo ry'Imana rifite thème ivuga ngo nutarya ntuzagerayo. Nutarya ntuzagira gute? Ntuzagerayo. Iyo tuja ni iwabo w'ibihumbi n'ibihumbagiza by'abagize gute? Ndashaka kuvuga ibintu byinshi mu gihe gito, kandi mbabwire ibintu bifitanye isano niyo tuzaje. Mu yandi magambo, tugiye kwiga ibintu bizaza mu kizami cya leta, kandi ibyo bintu babyandikisha ikaramu itukura. Iyo prof ari kwigisha aravuga ati aka kantu ko mukandike neza. Nutarya ntuzagerayo. Niba hari abantu bahamagawe umuhamagaro uremereye ufite imbaraga, urushinge ruri mu ijana, Eliya arimo. Turashimira Korali Gahogo mwateguye intego. Ni ngombwa ko abantu barya. Murya umutsima, munywe no ku mazi, murya umutsima zimutera imbaraga, munywe no ku mazi. Reka umunota umwe cyangwa iminota ibiri mvuga ijambo kurya. Kugira gute? Kurya ni igikorwa cya buri muntu wese uri guhumeka. Kurya, ubu mwese muri hano mwariye. Wenda ushobora kuvuga uti nje nariye ibitanshimishije, ariko wagize gute? Ntabwo abantu barya ibintu biri ku giciro kimwe, ariko bose baba bagize gute? Baba bariye. Hari igihe umuntu yamara atarya agapfa, niyo yaba atarwaye, niyo yaba nta wundi ukwishe. Kandi mu mfumbi ziri ku isi zibaho mu buzima ni ukwicwa n'inzara. Mu mfumbi zibaho umuntu nta, yego nyine ushobora kumbwira uti nta rupfu rwiza ntarwo umuntu yahitamo, ariko umuntu wishwe n'inzara, ikimenyetso kimwerekana, inzara ntiyakwica itaragusaza. Mbere y'uko upfa ubanza gusara. Inzara, umuntu wese wagize inzara nta kontrole agira. Umuntu wese wagize inzara ikinyabupfura arakijugunya. Umuntu wese, kandi ubwo iyo tuvuga inzara muyitiranya n'isari. Isari ni iyo umuntu ashaka kurya, akavuga ati saa sita zirageze kamfunge mashini nje kurya. Nta nzara ufite, ahubwo ufite iki? Isari. Inzara rero yitwa inzara iyo wagize isari. Isari ntuyice, isari ibyara inzara. Ariko iyo wishe isari nta nzara ugira. Niyo mpamvu abafata tujya twa mu gitondo ni breakfast. Bosco, weho wize indimi niwo mba numva uzivuga. Iyo bafashe kajya ka mu gitondo baravuga ngo wishe isari. Wishe iki? Ubwo rero iyo wishe isari, inzara ibura imenera. Inzara ijyaga kuzura umutwe igasanga isari yapfuye. Ndi kwihuta. Noneho inzara, abantu batashonje batagize inzara ntago tuyibifurije, ariko buriya inzara ukuntu iteye. Gishobora kukwica itarica ingingo zawe. Inzara ikwica amaso, inzara ikwica amatwi, inzara ikuvuna amaguru ntugende, inzara ivuna inkokora ntukore, inzara imisaya irayimena ku buryo baguha n'ibintu ntuhekenye. Inzara kandi, reka mbabwire, isari iba mu gifu, isari iba mu gifu, ariko inzara iba mu mutwe. Niyo mpamvu iyo umuntu yamaze kugira inzara, imyanzuro ye yose iba yangiritse. Iyo umuntu yamaze kugira inzara, imyanzuro ye yose iba iteye inkeke. Niyo mpamvu umuntu wagize inzara nta kintu wamubwira ngo acyumve agifate mu mutwe. Umuntu wagize inzara ntabwo wamubwira ngo wirenge uwo murongo uratukura, arakubwira ati n'iyo ubururu tuzayirenga. Umuntu wagize inzara, mu bintu leta ishyiramo imbaraga ni ukurinda abaturage iki? Inzara. Mu bintu bituma isi itabaza, igatabaza cyane, niyo abantu bagize inzara. Inzara iyo watinze kurya, inzara isarihera mu gifu ikazamuka, ubwo iyo izamutse mu mutwe ibitakiri isari yabaye inzara. Iyo igeze mu mutwe ujya urafata imyanzuro yangiritse, ukajya mu isambu y'abandi ugaca ibigori utarabihinze, ubwo ni inzara iri kugira gute? Ukajya kwa runaka ukanga gutaha ngo nuko batetse, kandi ubwo ntabwo utahayo, kandi iyo urataha ni kure, ariko kubera inzara ukagumayo, ariko yibaye udafite inzara uba wataje. Iyo ni imyanzuro yangiritse kubera inzara. Inzara, reka mbabwire, inzara ifata umudamu wari usanzwe yambara isutiye ntiyongere kuyambara, amabere agasubira iyo yavuye, amabere agasubira iyo yavuye. Inzara ifata umugabo akarya ibiryo by'umwana, uruguseka weho ntago urasonza. Umwana akavuga ati mama papa arabiriye, nta kindi wabikoraho. Iyo ni imyanzuro igayitse, ni imyanzuro y'inzara. Aburahamu yagize inzara, sekuruza w'abizera, akosha uwo bashakanye. Mukurikije n'ukuntu abagabo bafuha, aravuga ati umva ndashonje ureke bakujyane, ntongera gutekereza ibyo bintu nariye. Iyo ushonje ufata imyanzuro igayitse. Ndabasaba Imana izabarinda inzara, Imana izabarinda inzara. Eliya yagize imbaraga z'Imana, Imana imukoresha ibintu bikomeye, kandi agira umubyizi rutura. Yagize umubyizi dubure, abaririmbyi, korali yabaho itafite indirimbo y'Ikarumeli Eliya n'abahanuzi, iyo korali yaba itazi guhimba. Eliya n'abahanuzi ba Bayali, nta korali idafite iyo ndirimbo ibaho mu Rwanda. Bisobanura ngo hariya habereye intambara ntagatifu. Eliya yakoranye n'Imana ibintu bikomeye. Eliya yishe abahanuzi ba Bayali n'abashera 950. Eliya yahagarariye Imana ari we mukandida umwe rukumbi mu gihugu cyose. Aridekarara, abandi baratinye. Aravuga ati: "Iyi Mana ndayihagarariye, ninjye uhagarariye iyi Mana." Kandi aratinyuka aravuga ngo: "Muteranye abantu babe batuzengurutse, abahanuzi ba Shera n'aba Bayari, izi mana, ibi bigirwamana birirwa bamamaza, muduhe inka ebyiri, bashyire igicaniro cyabo hariya, ndashyira icy'Imana hariya. Ntibaduhe umuriro, baduhe inkwi gusa. Ubundi bahamagara imana zabo, nanjye mpamagara Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo. Iri busubirishe umuriro niyo Abisirayeli bose barayoboka." Eliya ukunda yari igihangange, ntabwo bayagiraga. Ahita abwira ba Bayari n'Abashera ngo: "Mubanze, bahaye pasi." Ariko hari igihe uha umuntu pasi, umupira akawutera mu bafana. "Ndabahaye rimwe, mubanze." Bibiliya iravuga ngo bahera mu gitondo. Bahera ryari? Ngo bageza nimugoroba, ngo bageza ku kirengarenga. Eliya ngo akabashinyagurira ngo: "Mwikebagura, imana zanyu zishobora kuba zitagira imbabazi, ngo nizibona amaraso zirazana umuriro." Ngo bakikebagura bikanga. Ngo babwira Eliya ngo: "Dukurikije amasaha dukoresheje, nawe nuyakoresha turava hano saa 6 z'ijoro." Eliya arababwira ngo: "Imana yacu ntabwo ibonera umubyizi mu masaha menshi. Imana yacu ntibonera umubyizi mu masaha menshi." Haleluya! Ntabwo Imana dusenga ijya ibona umubyizi ari uko hashize igihe kirekire. Iki Eliya yakoze, bari bazi ko arakoresha amasaha menshi nk'ayo bakoresheje, ariko Eliya yari azi ikintu nshaka kutaha umenye. Tuvuge ngo amen. Eliya yari azi neza ikintu gituma Imana ikora icyo uyisabye. Ikintu gituma Imana ikora icyo uyisabye, kuko ntabwo Imana ikora icyo uyisabye kubera ko warize, wagize gute. Wa muhungu yaravuze ngo naho warira ugahogora ntibyamubuza gukurikiza, naho warira ugahogora ntibyamubuza, ishavu ryawe n'umubabaro ntibyamubuza. Iyo nimero ni iyihe rero? Iyo nimero niyo Eliya yakoresheje. Baramuhaye ngo ahamagare Imana, ngo akore ikintu gikomeye, ngo ahita asana igicaniro. Asana iki? Gusana igicaniro byasobanuraga kwiyunga n'Imana, ukareba akantu kose mupfa ukagakuraho. Ibyo babyita gusana iki? Igicaniro. Wowe uriya guhamagara Imana mufitanye beef, urahamagara Imana iri kuvuga ituzamumbonera zahembwa bishimishije, ndi kumushaka mfite ubuhiri burimo imisumari. Hari abantu bahamagara Imana bakamera nka wa muntu wagiye gutanga ikirego kuri RIB, bakamwakira bati: "Vuga ikibazo cyawe." Aravuga ati: "Nyakubahwa fani, ndagira ngo munyishurize abantu bandi imideni, bampaye ikiraka ngo nice umuntu, none naramwishe baranyambuye." Aje gutanga ikirego he? Yica umuntu, aragenda aravuga ngo RIB nimwishurize. Tugire abantu baza imbere y'Imana bafite ibyaha kandi bagatakambira Imana ngo igire gute? Ngo nibishurire amadeni kandi barayanywereyemo inzoga. Ariko muratinyuka Imana yacu, hajya ngo ni uko itagira bariyeri, ubundi muba muyigeze imbere gute? Imana nawe rero ibintu byose yarabimanuye ku buryo abantu bapfa kuyigera imbere, nta n'akabariyeri na kamwe ngo bamubaze ngo ugiye. Ariko nayo ndayikunda, niyo wayigera imbere ntiwapfa gukora muri depo yayo ngo ukuremo igisubizo, aho biri harafunze, bisaba kuba ufite nomero matirikire ifite umubare w'ibanga. Niwo Eliya yakoze rero. Imana ishimwe. Umuntu aragenda ngo Abantu bambaye ikiraka ngo nica umuntu, nyakubahwa afandi, ndamwica, none ayo twe twavuganye bari kuyanyima. Afande ati: "Subiramo numva." Ngo nayo iki bazaguha? Ati: "Nyine barambwiye ngo nica umuntu, none naramwishe, ndagira ngo munyishurize nyako." Ukagira ngo ni isoko ry'ibishimbo yari afite, kugira ngo wenda yatanze ibiryo ku kigo cy'amashuri. "Wishe umuntu?" Ati: "Naheza da." Barakwambura. Ati: "Munyishurize." Tugira abantu batinyuka imbere y'Imana, nta n'isoni bagira, batamwara. Eliya rero yari azi iyo nimero, yaravuze ngo hatagira n'agatotsi kambonekaho katuma Imana itanyumvira. Reka manze nsa n'iki, nsa n'iki, manze niyunge nayo. Niko Yobu yavuze ngo iyunge nayo ubone amahoro. Ngo asa n'igicaniro, ngo amaze kugisana, bisobanura kuba utagifite umutima ugucira urubanza, uratinyuka imbere y'Imana. Iyo umutima utagucira urubanza, uratinyuka imbere y'Imana. Hari ibintu ureba, ukareba abantu bari imbere y'Imana, ukareba ibintu bakeneye ku Mana, ukareba n'uko bameze, ukavuga uti: "Niyo yaba ari Sekamana ntiyabasubiza." Kuko ibyo bintu amaze gusana igicaniro, ngo yumva icyizere kirazamutse, ariyizeye n'Imana arayizeye. Abwira abahanuzi ba Bayali ngo: "Kugira ngo mutagira ngo mporofitiye ku kazuba, mumeneho n'amazi." Iyo weho n'Imana ntacyo mupfa. Kera tukiragira inka mu ishyamba, twacanaga urushingo, ugahuza ibiti bibiri, ukabikuba bikaka, utavuye nta mwambi. Kugira ngo Eliya ibyo bintu rero, kugira ngo byake, byasabaga ko ibiti byombi bishuha. Eliya rero, kugira ngo batagira ngo ni urushingo acanye, yarababwiye ngo: "Musukeho n'amazi," ngo muyazengurutse mu mbavu. Icyo bita kwiyizera no kwizeye, ukaba kandi wizeye Imana. Musukeho n'amazi. Abandi bati: "Eliya, ibyo bintu ukwiye kubisubiza inyuma, byari bigeze aho bishushe." Eliya ati: "Nibasukeho banyanyagize." Bamaze gusuka, havuga amagambo atatu. Haleluya! Aravuga ngo: "Mana ya Burahamu na Isaka na Yakobo." Aya magambo atatu rero, muvuze ngo amena, nababwira icyo bivuze. Ubundi Imana ya Burahamu ni Imana y'amasezerano, iya Isaka ni Imana isohoza amasezerano, Imana ya Yakobo ni Imana ihindura amateka. Bivuga ngo ibyo bikakwa ari bitatu, iyi Mana mu nshingano zayo irabikora. Imana irasezeranya, yarangiza igasohoza. Haleluya, haleluya! Yarangiza igahindura n'amateka. Kera nkiri muto, nagiye gusenga ahantu mu masengesho, nagiraga amahane matagatifu. Nari narize ijambo ry'Imana ryigishijwe n'abasaza, bararimpa neza ritarimo amazi, ritadubuye. Baha umuntu mikorofone rero ngo asenge ahantu nari ndi gusenga. Aba arayifashe, ati: "Nuko rero papa," ati: "Papayi," ati: "Papayi wera," ati: "Papa rero." Bambwiye uwo twicaranye ntari kwigiherahera ya papaza, ndamenya ubwo turamenya ari kubwira ni papa si papa papa papa. Igihe ya papa rije, turamenya ari kubwira nde. Ngo: "Nuko rero," ngo: "Papayi," ngo: "Papapa," ngo: "Papa wera." Papa wera, ntabwo si ibyo uri kuvuga biri muri Bibiliya. Mbwira umuntu ntimwaka iriya mikorofone usenge, urantabwa byarimo. Fata iriya mikorofone usenge, yimwaka usenge, azamenye uko batangira bagiye gusenga. Papa si papa papa papa, turamenya iswa ari uwaye, twamenya uri guhamagara siko waheze. Hari ukuntu umuntu atangira agiye gusenga, ku buryo uvuga uti ibindi nashaka byibagirwe, ariko atangiye neza. Iyo utangiye uti Imana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ibindi niyo wabyibagirwa, duhita tuvuga tuti iyo niyo twicaye imbere. Mbese ibindi bireke, biyirekere nayo ubwayo ihita yimenya, ikavuga iti ninjye ahamagaye, ninjye abwiye. Hari undi turagwanira iyo myanya se? Ugomba kugira ukuntu uvuga Imana ikumva ko ariyo ugize gute, nayo ubwayo ikabyumva ko ariyo uvuze. Ubu se ushobora kujya mu birori muri stade i Remera, mu birori by'igihugu, wavuga uti nyakubahwa perezida wa repubulika turabakiriye, muze mutugezeho ijambo, hagahaguruka abaperezida batatu. Uyu mubwiye ahita amenya ko ari we ugize gute. Aba afite ukuntu bivuga akamenya ko ari we. Ugomba kuvuga Imana ku buryo nta yindi barahurira kuri tere. Ugomba kuyivuga ikumva ko ari yo uvuze, kandi wayivuga nawe ukamenya ko ari yo ugize gute uvuze. Eliya akivuga ngo Mana ya Aburahamu na Isaka na Yakobo, ahita avuga ngo uyu munsi ntibizabe ejo, ntibizabe ejo bundi. Mana muri Muhanga bimenyekane ko ari weho Mana, muri ADEPR bimenyekane ko ari weho Mana, mu Rwanda bimenyekane ko ari weho Mana, muri Afurika bimenyekane ko ari weho Mana, mu isi yose bimenyekane ko ari wowe Mana. Agiye gusoza aravuga ngo ariko nanje ereka abantu ko ntari umuyede, ereka abantu ko nanje ntabuze icyo nkora, nanje wereka abantu ko ndi umukozi wawe. Ni ukuri kw'Imana, Imana iri mu ijuru. Yehova agira yaravuze ngo ako kanya umuriro uramanuka uturuka mu ijuru, utwika igitambo kirasha, ukamya amazi yari mu ruhavu, utwika inkwi n'amabuye. Mu Kinyarwanda iyo bagiye kuguhakanira ko ibintu bidashoboka, barakubwira ngo niyo wateka iki. Ariko turashimira Imana ko umuriro w'Imana utwika amabuye, amabuye arasha. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana wake wake, umuriro w'Imana wake wake, umuriro w'Imana, umuriro w'Imana wa. Hari amakuru namenye ngewe nabaye mu ishyamba, inyamaswa zose aho ziva zikagera zitinya umuriro. Inyamaswa zose aho ziva zikagera, umwami w'ishyamba ni intare, ariko ucanye umuriro ukicara ku muriro, intare ntiyagusanga ku muriro, ntibishoboka. Nta nyamaswa n'imwe yatinyuka ahantu hari umuriro, ntabwo bishoboka, ntabwo bibaho. Iyo umuriro w'Imana ukurimo, umuriro ukaka, ibintu biragutinya, ibintu bigira gute. Hari umubyeyi wari wacanira umuriro atetse, akabona agasimba kuriye isafuriya. Umuriro w'Imana, umuriro w'Imana. Muri rege ku mapoto hari ahantu handitse ngo danje, uhegereye uko baba batinya iki? Baba batinya umuriro, baba batinya umuriro. Niba ushaka ko ibibi bigutinya, hamagara umuriro w'Imana wake muri wowe. Muhamagara umuriro, umuriro wa Pentekote. Haleluya! Kumubona tugira umuriro, ako kanya umuriro uramanuka, abari aho bose bamenya ko Uwiteka ari we Mana. Ngo bikubita hasi bubamye, baravuga ngo turongeye turabimenya, Uwiteka ni we Mana. Twari twaramubangikanyije n'ibindi bintu, hari ibintu twari twaragize Imana, ariko turongeye turabibonye, Uwiteka ni we Mana. Uwo munsi ngo abahanuzi ba Bayali barapfa, Eliya ngo arabamanura, abicira ku kagezi bita Besori. Amaze kubica ngo atahe i Yezereri. Yari mine yigenza. Mine igira gute? Nubwo yari yahanganye na Ahabu, ariko batahaga mu karitsiye imwe. Niyo mpamvu buriya ngo yatashe i Yezereri ataragomba kuhataha, kuko Ahabu yaratashe, aganira n'umugore we, baganirira i Yezereri, ariko ngo na Eliya yari yahatashe. Amagambo Ahabu yaganiye n'umugore we rero niyo Eliya yumvise. Bisobanura ngo iyo adatahayo ntiyumva ariya magambo, Eliya ntiyari arahunga. Niyo mpamvu buriya Imana iyo igukunda, ishaka kuguhumuriza, hari ibigambo ikurinda kumva, ikurinda kugira gute? Nzi umuntu wayobye mu by'amasengesho, arayoba, akajya yumva ibigambo n'ibihuha, akajya arabwira abantu ngo mu kwezi kwa kangahe ngo kino gihugu ngo kizabamo intambara. Ndamubwira nti ibyo bintu ntabwo ari byo, ntabwo ari byo, si Imana yabikubwiye, ni na Satani uri kumubeshyera, si we wabikubwiye. Oya, hari n'ibyo batwerera Satani, erega hari n'ibyo na Satani atavuga. Abangije uwo muntu abonye tumwimye ugwaho, twanze ko ibyo ari kuvuga byumvikana bigira isoko, kugira ngo atwemeze, warahunga ahita ava mu gihugu yigira mu kindi gihugu, ategereza ko intambara iraba, abona ntigize gute, muvuge ngo n'ubu ntiraba. Aba aramwaye, aramwara, yajya ahamagara abantu ati bimeze bite? Ati ndi guhinga. Ati yose bimeze bite? Ati mperekeje umwana wanjye agiye ku ishuri. Hey, kubera amagambo abantu bumva, mujye mutega amatwi ijambo ry'Imana, naho amagambo yatuma uhunga ntacyabaye. Si ibyo byakoze kuri Eliya, kubera yaraye i Yezereri, Ezeberi akaganira n'umugabo we, amajwi yabo akagera kuri Eliya. Ahabu yaramubwiye ati babahanuzi 950 nababonaga nkagira ngo ni abagabo. Ati Eliya niba yakuruye amatwi, niba yagize gute, ati yafashe umwe nawe afata undi. Ati iyo ugiye gufata rero abanyabyaha benshi, urababwira ngo buri wese afate mugenzi we ku gutwi, wewe ugafata umwe nabo bagakururana. Aravuga ati nababonaga kuri, ati Eliya bafata ari umwe, nagize wenda ngo baragwana bagwane nawe, ati yabamanuye kukageza batsindaho. Ezeberi aramubwira ati nanjye umva nkubwire, ubugingo bwa Eliya n'intabuhanya n'ubwabo bahanuzi, Imana zibimpore ndetse bigize gute. Eliya nawe ntabwo yari yabonye ibiryo, ibiryo byari byamushiranye. Nutarya ntuzagerayo. Kubera urugamba runini arasonza, kubera inzara arahunga, kandi ahunga ntawe uri kumwirukaho. Ko mwasomye Bibiliya, Ezeberi yavuye aho ari yiruka kuri Eliya. Iyo utariye uhunga ibidahari, iyo utariye uhunga. Nta hantu Bibiliya yerekana Ezeberi yahagurukije igitero ngo atere Eliya, ariko ibintu Eliya yahunze ni ibyo ntazi. Ariko yahunze kubera ibyo yumvise, kandi ibyo yumvise yabyumviye aho atarakwiriye. Buriya abakristu dukwiriye gutega amatwi ijambo ry'Imana. Icya kabiri, waba ushaka kumva amakuru ugafungura Radiyo Rwanda. Ibindi bintu uba uri kumva uri gushyira ku yindi mirongo, uba uri kujayo. Ngo wumvishe ibyabaye muri Nyungwe, niko kuri Radiyo Rwanda si bavuze. Uri kuja muri Nyungwe uhinzeyo. Nyungwe yayisanze muri Bibiliya. Ngo hari undi mujyi muri Ikirene bafashe. Ikirene se hariyo nyogosenge? Ubwo ibyo bintu, Bibiliya yose warayifashe ku buryo ugeretseho na Ikirene. Ukeneye gufata ibikureba, ibintu bitabareba bibaraza mudasinziye. Nje nshize irungu ako kajagari ntako njamo. Nabwiye Imana: "Mana, nzaba umuturage wawe, bajye banseka ariko mbe umuturage wawe." Hari amakuru ubika akakugirira umumaro, ni amakuru y'ijuru. Dore bari abasaza mubona babitse amakuru y'Imana, none barinze bagira imyaka 50, impara z'iki, wagira ni umusore waje gufata irembo. Ureba ukuntu aba yicaye ameze gutya, uvuze uti niwe twaje gufatira irembo, hari uwavuga ngo kubera bagiye babika amakuru y'Imana. Siko umukobwa abika amakuru atariyo agashakana n'umusaza kandi abasore bahari, kubera kubika amakuru atariyo. Akamubwira bati uriya nuko yatinze gushaka ni umusore kandi afite abagore batatu, nawe akamugira uwa kane kubera kutagira amakuru meza. Mujye mubika amakuru y'Imana. Arahunga, aracika, agera ahantu ngo ahageze ahasanga igiti cy'umurotemu. Iki giti Petero yakivuzeho, sindi bugitindeho. Amakakama yacu ngo yagwaga ku muntu yahitaga apfa. Mu kinyabupfura Eliya yari yiyahuye, buriya yari yiyahuye. Kandi ukurikije ni ibintu bibiri byemeza ko yari agiye kwiyahura. Icya mbere, yari agiye munsi y'iki giti azi neza ko amakakama yacu yica. Icya kabiri ni ijambo yavuze. Yavuze ijambo ritari ryiza kubera gusonza. Aravuga ati: "Mana, ntago nduta ba sogokuruza, nta kindi giterane nzongera kubwiriza, shobora unyice n'ubundi wanyishe kare, ibiruta ni uko napfa sinkomeze kubaho." Agereka ngo gupfa bindutira kubaho. Imana iramureba, iramubwira iti: "Nawe si wowe, ni inzara ikwishe." Inzara ivugisha umuntu ibyo atarakwiriye kugira gute Samu? Inzara ivugisha umuntu ibyo atarakwiriye kuvuga. Arana uko napfa. Mu ijuru hahita haterana inama, baravuga bati: "Mutabare ntapfe gishenze, mutabare mwihutane igisorore, icyabuze turakizi." Turashimira Imana, turashimira Imana yazanye icyo tubuze cy'ubuze. Imana yari ikizi, irakizi. Mutabare mwihute. Baba bafashe marayika, baragenda baramubwira bati: "Hute." Bati: "Ko asinziye?" Bati: "Rambika ku musego wiyizire." Marayika aragenda amanukana ibintu bibiri. Ibintu bingahe? Amanukana cyo bita umutsima utaze ku makara, yihutana amazi mu gacuma. Yo aravuga ngo ni ukubyuka, ni ukurya kandi ukanwa. Ibyo bintu bitanga ubuzima bwiza. Arangije ashyira ku musego, marayika agana ngo hirya, agarutse abona Eliya nta gutsimbuka, yari yashonje cyane, ngo amukoma mu mbavu, aravuga ngo: "Byuka urye kandi unwe, urugendo ruracyari rurerure kandi rugukomereye." Mu yandi magambo yari amubwiye ngo: "Wiparika, wiparika, uparitse muri moveza." Hari abantu baparitse habi, hari abantu baparitse nabi ku buryo bakwiriye contravention. Ntabwo mwanyumva, akambihorera. Ariko umuntu aparika, agaparika habi, gaparika habi, mw'ijuru bakakwandikira ntasoni. Aha ni aho guparika, ugasanga umuribyi yaparitse mu rusimbi, avuga ati: "Nanjye kandebe iyi ngiyi niyo irajya." Imana iti: "Uparitse hano, uparitse hano ni muri gare, uparitse habi wa mukobwa we." Ukabona umukobwa aragiye yaraparitse, aparitse mu kabari. Kuko iti: "Ko waparitse habi, ibi bintu urimo ni ibiki?" Eliya, ukurikije urugendo ufite, ntabwo uri uwo guparika hano munsi y'umurotemu. Byuka ujye kandi unywe, urugendo ruracyari rurerure. Eliya ikintu yakoze, ngo yarabyutse agira ate? Ararya, aranywa. Amaze kurya no kunywa, yo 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 yo, uzi ibintu yakoze? Ngo iyo nda ayigenderaho iminsi 40 n'amajoro. Mvuge ngo amena cyane, mbabwire icyo bisobanura. Iminsi 40 n'amajoro 40, muribuka ko hari ibyo Yesu yasenze? Murabyibutse? Murabyibutse? Iminsi 40 n'amajoro 40 byari bisobanura ngo ibiryo yariye bizamurenza igikombe Satani yari amutegeyemo, ngo biramujyana bimugeza ku musozi w'Imana. Ku musozi w'iki? W'Imana. Kuriya musozi witwa Horebu, ngo niho yongeye kumva ijwi rimubwira ngo: "Eliya, Eliya, wije mu buvumo, subiza inzira wanyuze, ugende uje gukomeza umurimo, wimike Hazayeli, wimike na Yehu, wimike na Elisa mu cyimbo cyawe." Kandi niba hari ibintu nasomye bikantangaza, ni ukuntu Eliya yari ashaka kwicwa n'inzara kandi atazapfa, azaguruka, azaguruka. Buriya iyo utarya uba icyo utari uzaba cyo. Iyo utajya ubisikana n'umugambi mwiza Imana yari igufiteho, ko yari agiye gupfa kandi azaja mu ijoro atagize gute? Babyita kuva mu nota mu bacuranzi. Yari avuye mu nota, yari avuye mu mugambi w'Imana. Ariko turashimireye Imana, ubu iki giterane cyateguwe n'Imana yakoreye muri Gahogo kugira ngo Imana yongere imenyeshe abantu umugambi bafiteho, kandi abo bantu bari bari kuva mu mugambi wayo. Imana ibahumgishe. Ndagira ngo negere umusozo, mbabwire bene data, abantu baparitse nabi hano hari icyo bita imbuzi. Hari ukuntu abashoferi batwara, umwe agakubita undi amatara, undi akamusubiza ngo imbere bagize gute, mugire agatoki gutyo, akavuga ngo imbere. N'umuzungu buno mu Rwanda, n'umuzungu arakuvuga ngo imbere. Hari aho twigeze kunyura tubona na dipisi ari kubwira abantu ngo imbere barimo. Ndavuga ntego si ibyabo. Umushoferi amukubise amatara, avuga ati: "Genda witonze, barimo." N'umupolisi akakubwira ati: "Barimo sha, witonde." Abahungu bacu barimo batakujya 25 ni umufuka wa kawunga. Rero iki giterane kiri kuguha imbuzi kikakubwira ngo imbere bagize gute. Wikomeza guhomboka iyo nzira, wikomeza guhomboka inzira ya Baramu. Abantu barayihomboka kugaruka birananirana, ariko aho uhagaze garukiraho, garukiraho utaragwa, garukiraho utaragera kure. Iki giterane kirimo imbuzi kandi ufata umwanzuro. Bibiliya nayisomye bene data, nsanga kutarya, icyo bita kutarya, bituma abantu bagira iherezo ribi, kandi Imana yarabateguriye iherezo ryiza. Eliya ijuru ryaramutabaye rimuha ibiryo. Bukeye twasomye ngo ajana na Elisa, amaze kumwimika ngo baganira, igare riramanuka rivuye mu ijuru, ngo riramuzamura, azamuka atagize gute? Azamuka atagize gute? Kubera ko yariye kuri uyu mutsima. Kandi natwe niko tuzazamuka. Yesu ashimwe cyane. Abantu baririye muri iki giterane kuva none kugera ku cyumweru, muzarya ibyo kurya bizabafasha kutarimbuka, bizabafasha kutazagira iherezo ribi. Naje gusoma inkuru ibabaje y'abantu bazize kutarya, bazize inzara, bibahindukira bibi. Ndababara, ndavuga ngo: "Mana." Iyo nkuru nayisomye, ndi gusoza, nayisomye mu gitabo cya kabiri cy'Abami, igice cya 6, igice cya 6 ku murongo wa 24. Reka mbasome mwumve uko havuga. Haravuze ngo: "Hanyuma y'ibyo Benihadadi umwami w'i Siriya ateranya ingabo ze zose, arazamuka atera i Samariya arahagota. Maze i Samariya hatera inzara mbi cyane." Inzara igize gute? Barahagota, ndetse kugeza aho baguriye igihanga cy'indogobe ibice by'ifeza. 80 n'igice cy'agakondwe kamwe k'amahurunguru y'inuma, ibice by'ifeza 5. Bukeye umwami w'Abisirayeli anyuze hejuru y'inkike z'amabuye, umugore aramutakambira ati: "Ndengera, nyagasani mwami." Aramusubiza ati: "Uwiteka natakurengera, ibyo kukurengera ndabikura he? Ndabikura ku mbuga cyangwa mu rwengero?" Umwami aramubaza ati: "Ubaye ute?" Aramusubiza ati: "Uyu mugore yarambwiye ati: 'Zana umwana wawe w'umuhungu tumurye, none ejo tuzarya uwanjye.' None duteka umwana wanjye turamurya. Bukeye bwaho ndamubwira nti: 'Zana umwana wawe tumurye,' none yamuhishe." Ngo none yagize gute? Ngo none yagize gute? Iyi ntambara ni iy'iki? Iyi ntambara ibaye kubera iki? Mwumvishe hari urundi rugomo bafite, nta bindi bibazo bari bafitanye. Iyi ni inzara yateye uwitwa Benihadadi, umwami w'i Siriya. Benihadadi ashushanya Satani. Gutera Isirayeli uvuye muri Siriya kwari ukuzamuka, kwari ukugira gute? Aravuga ngo nimujya mu by'inkota n'amacumu, Isirayeli ntitwayishobora. Abisirayeli ibyo ngibyo barabizi, ariko tugiye kubica urupfu rw'agashinyaguro, turabicisha inzara. Mugende mugote amarembo. I Samariya hari mu dukomane hagati y'imisozi, kuhagota byari byoroshye. Mufunge ku buryo nta buhahiro bari bubone, babure aho bahahira bapfe. Ngo baragota, wakingura akadirisha batisubira mu nzu, wakingura umuryango bati ntusohoke. Ngo inzara iratera. Abagore babiri bari baturanye, ngo umwe abwira undi ati: "Twakora iki mina?" Undi ati: "Iki?" Ati: "Ubu twenda gupfa kandi duhetse." Undi atubwira: "Igisubizo ni ikihe?" Ati: "Ahubwira ngo dupfe none tuzapfe ejo." Ati: "Ubwo ushatse kuvuga iki?" Ati: "Tujye aba bana duhetse." Ati: "Ubwo tube dukemuye iki?" Hari igihe ibintu bikubaho ukagira ngo wabonye umuti w'ikibazo, ahubwo ikibazo cyarushijeho kuba ikibazo. Aba bagore ngo umubwira undi ngo azane uwo bahetse bamujye, undi aramubwira ati: "Njye sinarya umwana wanjye." Kandi umwana asobanura agakiza nk'uko mubizi. Birangira rero ngo umwe azanye uwe aramuteka, aravuga ati: "Njye ngiye kurya umwana wanjye." Undi ngo ikintu cyabaye gikomeye, muvuge ngo amen, nkibabwire cyiza. Ngo yahise ahindukira yibuka gutabaza Imana, arasenga, aravuga ngo: "Mana, muri iki kibazo turimo ntacyo wadukorera?" Imana iramubwira ngo: "Mwana wanjye, kuko umbajije wibutse kuza imbere yanjye, zigamahisha umwana wawe, nenda gutanga ibiryo." Nenda gutanga iki? Iyo nzara izashira, kandi nintanga ibiryo muzabirya inzara ishire. Wa wundi utaragize amakuru, utarageze mu giterane, yariye umwana wabona inzara itazashira. Ariko Bibiliya yaravuze ngo abo bagore umwami abuze uko abigenza, aravuga ati: "Imana mureke kuyisenga, yanze kudutabara." Abandi baramubwira ngo niyo abandi bareka kuyisenga, Elisa ntiyabireka. Bati: "Si Elisa aracyasenga?" Ati: "N'ubu ayarimo, n'ubu tuvugana ayarimo." Ku wa mbere batayarimo igahogo. Ati: "Mujye kumufata." Bagiye kumufata Elisa, baramubwira bati: "Amaboko hejuru." Ati: "Kubera iki?" Ati: "Tugiye kuyazirika." "Habaye iki?" Ati: "Tugiye kuzira ko inzara yateye mu gihugu." Elisa aravuga ati: "Umva rero, mwikwirwa munzirika, mbabwire icyo Uwiteka avuze. Uwiteka aravuze ngo ejo nk'iki gihe ku irembo ry'i Samariya indengo imwe izagura ya sayiri izagura shekeri imwe n'iyifu." Baravuga bati: "Ibyo uvuze ntibyashoboka." Elisa aravuga ati: "Weho upinze, uzabirebesha amaso, ntuzabirya." Abasomyi ba Bibiliya, nk'uko mubizi, bwarakeye ibiryo biraboneka cyangwa ntibyabonetse? Ibiryo byarabonetse, biboneka wa wundi wariye umwana we abirya adahetse, ariko uwamenye amakuru mbere yabiriye ahetse umwana we. Kurya ibiryo uhetse umwana bivuze iki? Bivuga gusubizwa ugikijijwe. Gusubizwa ukigize gute? Ibi ngibi abantu bita ibisubizo ntacyo bimarira umuntu atagikijijwe. Ntacyo ibisubizo byakumarira utagikijijwe. Bibiliya nayisomye nsanga iyi nzara yatumye abantu bahemuka, kandi bahemuka ku rwego rukomeye. Iyi korari yateguye iki giterane igashyiramo ijambo ibiryo. Ibi ni ibyo kurya by'umwuka. Abisirayeli bateraniye mu giterane Yesu yari arimo. Bibiliya iravuga ngo arabareba bagirira impuhwe. Abwira Filipo ngo aba bantu ntibatahe batariye, ntibatahe batagize gute. Ndabizi isaha yo gutaha irageze, ariko mushashanye aba bantu barye. Filipo aravuga ati nawe ujye uvuga ibintu warebye ingengo y'imari abantu bafite, aba bantu twababonera ibiryo. Yesu abwira Filipo ati Filipo mubicaze, mubicaze. Yesu abagaburira umutsima. Abagaburira iki? Abagaburira umutsima. Bararya barahaga barataha. Bageze mu rugo ngo umugore akabwira umugabo ati wiriwe he? Umugabo ati niriwe muri gare. Aravuga ati ubu ni wowe utumye ncana imbabura kubera gusiba igiterane. Ubu iba twajyanye twese tuba dutaje tutariye. Ndetse se muri kusenga mukarya bati cyane, dore Yesu aradusezereye twese, buri muntu arahaza ati mba ndyamye nuko ari weho wasibye igiterane. Umugabo ati niba mu gusenga mukarya yo noneho nanjye ejo nzajyayo. Ati niba ari ukujya nanjye ejo nzaza, n'ubundi nari niriwe muri gare ndi gushaka ibyo kurya. Ngo bukeye mu gitondo abari basibye bose barakubita baza mu giterane. Noneho Yesu ngo ahagaze imbere abona umusozi uruza, aravuga ati aba bavuye hera. Hari ikintu yakoze cyiza, muvuge ngo amene kibabwire ndi gusoza. Ngo uwo munsi yahinduye iseta, ntibongera guteranira aho baririye, ngo yambuka hakurya y'inyanja. Ngo abantu bageze aho baririye baramubura, ariko kuko bari bariye baravuga bati katwicara haradusanga, ubwo yakerewe. Ngo bakabona abandi bamenya amakuru bari kubanyuraho bagenda, batari ko mwe muri kujayo, bati turi kuja aho Yesu ari. Twarahase ejo twateraniye, bati yahinduye yagiye Galilaya. Ngo abantu bazenguruka inyanja bajya kumushaka. Bagezeyo rero uwa mbere yagerayo akaba yikubise hasi ataho, ati Imana ishimwe ko naniwe mpageze. Yesu ati se ni ibiki ko mwese mukubise muje, habaye iki? Bati Yesu niwe twazengurutse tugushaka. Yesu ati se ninje mwashakaga cyangwa ni ya mitsima? Babona ko nibavuga ko ari we bashaka atari imitsima arayibima. Babona ko nibavuga imitsima ntibavuge Yesu, aravuga ati ni imitsima bashaka. Babuze icyo bavuga bati ni weho nayo, ni weho n'imitsima mwese twabashakaga. Yesu ati ngaho nimwicare dutangire amateraniro. Umugabo akaza arabaza umugore ati mutangira kurya saa ingahe? Umugore atari kuri utangiye gutekereza ibiryo tutaratangira n'amateraniro. Yesu ngo barahagurutse, abantu bose biteguye kurya, abahagaze imbere n'ikanzu ye n'agasantiyo ke na rugabireze, aravuga ati ninje mutsima wamanutse uva mu ijuru. Umugore akabaza umugabo ati none se ejo niwe mwariye? Umugabo ati ziriya ndirimbo atangiye kuririmba zitagira ibice na rofure, ntabwo ejo yaziririmbye, biriya yatangiye ntari byo. Yesu akongera ati basokuruza wanyu bariye manu mu butayu barapfa, ariko unjyaho wese ntazasonza ukundi. Mwe murabyemeye, ariko bo bakajya barahakana bati ibyo uvuze ntatubyumva. Yesu asobanura iby'umutsima, noneho abiva imuzi. Ntiyavuga umutsima w'amasaka, ntiyavuga uw'ingano, ntiyavuga uw'uburo, avuga umubiri we. Aravuga ati ninje mutsima wamanutse uva mu ijuru. Murakomeza kurya ifarini cyangwa murarya uwavuye mu ijuru? Abantu baravuga bati Tandukanya iyo mitsima tumenye uwo ari we. Aravuga ati: "Umutsima w'ingano, bawuriye barapfuye, ariko unjyaho wese ntabwo azasonza ukundi, ntabwo ubwo azongera kugira inzara iteka ryose." Arangije aravuga ngo: "Kandi n'umuntu unyizera ntazongera kugira inyota ukundi, imigezi y'amazi izatemba iva." Abisirayeli bahita bashyira ibiganza hejuru bati: "Nyakubahwa, tumaze iminsi turya imitsima y'ibiwani, ujye uduha uwo, ujye uduha uwo, ujye uduha uwo, uduhe ku wa mbere, uduhe no ku wa kabiri, ku wa gatatu uzawudupangire, ku wa kane uzawuduhe, ku wa gatanu uzawuduhe, ku wa gatandatu uzawuduhe, no ku cyumweru uzadusongera umunini." Mwakire ijambo ry'Imana. Ujye uduha uwo mutsima, ujye uduha uwo mutsima. Twajyaga turya imitsima tukongera tugasonza, ariko turifuza gushira inzara iteka ryose, turifuza gushira inyota iteka ryose. Mwakire ijambo ry'Imana. Aba bantu basabye ngo ujye uduha uwo mutsima iteka, bavuze neza, bavuze neza. Aba ni abo mu Isezerano Rishya, aba ngaba ni ab'ejo bundi tuvukana igorogota. Haleluya! Abavuka kwa Burahamu bariye umutsima w'ingano barimbukira mu butayu, ariko twebwe aba bavuze ngo ujye uduha uwo mutsima ni aba hano hirya igorogota, kandi natwe muribuka ko igisekuru cyacu gishaje niho gikomoka, niho gikomoka. Haleluya! Niyo mpamvu aba ngaba umutsima bariye ni ba Petero, ba bandi bemeye kubambwa bagize gute? Aba bawuriye ni ba Pawulo, yaravuze ngo: "Icyo nahawe n'Umwami wacu kumenya mfasha." Haleluya! Iki kintu nta bantu bapfa kukimenya, ukimenya ari uko Umwami aguhaye kugira gute? Kumenya. Icyo nahawe n'Umwami wacu kumenya ni uko ijoro rimwe bamugambaniyemo, ariryo yenze w'igikombe agafata n'umutsima. Uyu mutsima, bene data, ni umutsima utera imbaraga, ni umutsima urya ntiwifuze umutungo wa mugenzi wawe, ni umutsima urya ntiwifuze kwirukanisha umuntu ku kazi ngo ukajeho, ni umutsima urya ntugire icyo upfa n'uwo muvukana, ni umutsima urya ukishimira ibyawe kandi ukishimira n'ibisubizo bya mugenzi wawe. Uyu ni umutsima urya ntugire amatiku, uyu ni umutsima urya ukaba utaroga mugenzi wawe, ni umutsima urya ntiwice ubukwe bwa mugenzi wawe ngo ari we ushingirwa aho yari arashingirwa, ni umutsima urya ukakumara umururumba. Imana nibaha umugisha, Imana nibarebe neza. Ajya aduha uwo mutsima, ajya aduha uwo mutsima, ajya aduha uwo mutsima. Kandi uyu mutsima namenye andi makuru yawo, namenye akandi kazi kawo, ngo ni uko iyo umuntu yawuriye yari ageze muri koma y'inzara, arongera akatsimbuka, arongera ubugingo bukongera bukaba busha, kandi ngo akishimire umubyibuho. Imana nibaha umugisha, Imana nibarebe neza. Abantu inzara yakoresheje amarorerwa, abantu inzara yakoresheje amahano, abantu bari baparitse bakavuga ngo ni uko twapfa, abantu bavuze ngo ibi turabirambiwe, ariko hano hari marayika uzanye umutsima utaze ku makara, marayika azanye n'agacuma k'amazi. Ikimenyetso iyo umuntu yarohamye mu nyanja, ikimenyetso ko amazi ataramwica, ashyira akaganza hejuru ababwira abasare n'abamarine ati: "Nje ndacyahumeka, nje ndacyagira gute?" Abantu batebeye, barigise, ariko bakaba batarasoma nkeri, bakaba bakihumeka, mugira akaganza guca kavuga uti: "Yesu, sindapfa ngo mve mu mwuka, ariko aho njyamye ndasinziriye, sinahabyuka." Yesu araza kubyutse. Yesu akeneye kukubyutsa, Yesu akeneye kongera kukugaburira, Yesu akeneye kongera kuguha amazi ukongera ugashira inyota. Imana ibaha umugisha. Weho Imana yazanye muri iki giterane, kandi ikaba ishaka ko usa n'igicaniro, ikaba ishaka ko wiyunga nayo kugira ngo ibyo uzayibwira izabikore, ni uko muba mudafitanye ikibazo. Kandi ntukaje aho bakemura ibibazo nawe mufitanye ibibazo, ntabwo ibyo bintu bishoboka. Imana iragira ngo wiyunge nayo muri iki giterane. Hari umuntu uri kumva twamufasha gusenga akavuga ngo: "Mana, nanjye uyu mutsima ndawukeneye ngo umpembure." Nari ngeze ahantu habi, ariko ndifuza kungirira neza. Urahari ngo uzamure ikiganza tugufashe gusenga. Imana ishimwe, Imana ikwihera umugisha, mushiki wanjye. Umeze nkanje sha, umeze nkanje sha. Nanjye nemeye Imana abandi bayanze, ariko na n'ubu iyo ngiye gusenga mbwiraga Yesu ntiwibuke ko nakwemeye bakwanze. Nawe untabare. Ubu ushobora kuhaguruka uri umwe, abandi bakabireka bagapfira iyo ngiyo mu makava, bakavuga ati sindahaguruka, ariko ukabona Imana iguhereyeho igutabara. Nta wundi ngo azamure ikiganza tumusengere? Zamura ikiganza nawe tugusengere, zamura ikiganza nawe tugusengere. Uyu mutsima uri kubona utawukeneye, uryamye munsi y'umurotemu. Aho uryamye ni muri risque, aho uryamye ni mu rupfu. Nuhatinda kwabyuka bizakugora, ariko Yesu yaje kukubyutsa, Yesu yaje kukubyutsa. Iki giterane kiragira ngo kigusige ugeze ku musozi w'Imana. Turaje kugusindagiza. Israel Mbonye yaravuze ngo abafite imvune mubasindagize, abafite imvune mugire gute? Imana ikwihera umugisha sha, nawe ubaye umugabo. Undi ninde ngo azamure ikiganza tumusengere? Imana ikwishimire, mwene data. Urabona abantu baba bateze ijambo ry'Imana amatwi. Mukomere Imana amashyi, bose bahaguruke tubasengere. Uwo muntu ukeneye isengesho, ukeneye umutsima, ukeneye ko Yesu amubyutsa, nahaguruke. Aya masaha tuyabyaze umusaruro, yigire imbere kandi tumusengere. Ufite isoni abyihorere, ariko ukeneye gusengerwa, ngaya amahirwe arabonetse, ngaya amahirwe arabonetse. Ayo mashangana n'abantu bagiye kwihana koko, muyakome cyane, muyakome cyane, muyakome barinde bagera aha, muyakome barinde bagera. Ngwino Yesu akugirire neza, ngwino Yesu agutabare. Va munsi y'umurotemu, va, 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 va aho ngaho mu rupfu kugira ngo Yesu akugirire neza. Imana ibahe umugisha, muyakome baracyaza. Ngwino nawe wa mukobwa we, ngwino nawe wa musore we, ngwino mada, ngwino wikwigirira nabi, witekereza kwiyahura. Ejo hawe ni heza, ejo hawe ni heza, ejo ni igitondo cy'umugisha. Yesu abagirire neza. Ndagira ngo muzehe yigire imbere, kandi igiterane nk'iki gahogowe muracicaye koko, ariko namwe mana sha, ibyanyu turaremana inama mu kanya. Itabaza si mwebwe, ubwo ibyo mwaje gukora nta mubizi, mukwicara nk'amavaze. Mujye mubuja, mubuja, akazi karabonetse. Iyo akazi kabonetse mwese saka ese twe turi muri guma guma. Urarurota imbwa zikurya, inka zikwirukaho zigukubita amahembe, ni ikimenyetso cyerekana ko upfuye, waje ikuzimu. Ariko Yesu aragushaka ngo uze akubohore izo ngoyi, ace iyo migozi ikuboshe, agukure muri karande. Yesu agukize, Yesu akubohore. Yesu ari hano, Yesu ari hano. Ngwiki, ngwiki, nta mirindi ye muri kumva. Hari uwo dukingiranye, hari usigaye. Ntuvuge ngo twihuse gusenga, igihe twahereye niho twari dutegereje. Kadusengera abangaba, kandi turagira ngo muzehe mumwegereze mikorofone. Mbere y'uko abasengera, ndagira ngo mbabwire mwe muje hano imbere, aya mahirwe mubonye abandi ntibayabonye. Ubu abari mu kabari kugira ngo bagere hano byabagora, ariko mwebwe Yesu yabazanye kuri lifuti ye. Yesu yabategeye mugeraho, Yesu yabategeye mugeraho. Uyu mwanya ntimuzibagirwa ko mwafatiye umwanzuro mu giterane cya Gahogo Week. Kandi namwe nta kindi, ndagira ngo murambure ikiganza cy'iburyo. Niba mubyemeye ku bwende bwanyu, muzamure ikiganza cy'iburyo. Niba mufashe umwanzuro wo gukizwa, kavuga ati nge rwose ibintu by'abarokore nabyumvaga kumva ntabisobanukiwe, ariko uyu munsi mbiteze amatwi ndabyumva. Turagira ngo rero mbere y'uko muzehe abasengera, abarembarembyaho ibiganza, kabaturaho imbabazi z'Imana, namwe mwatuza akanwa kanyu, muvugishe akanwa, muvugishe akanwa. Tugiye kuvuga amagambo muyasubiremo, namwe nimumara kuyasubiramo umushumba arahita abasengera. Muzehe Rugerinyange, muvuge ngo Mwami Yesu Kirisito. Muvuge cyane ngo Mwami Yesu Kirisito, tumaze kumva ijambo ryawe, tumaze kumva ijambo ryawe, tumenye ukuri, tumenye ko waducunguye, udufitiye imbabazi nubwo twe tutari tukibabarira. Uhereye none udusanze mu maganya, ariko dukuyeyo. Ahabi twari turi urahadukuye. Ku bw'ijambo ryawe dufashe umwanzuro wo kureka Satani, dutandukanye nawe n'ibyo yadukoreshaga byose. Tubabarire ibyaha twakoze. Oh, amaraso hallelujah. yawe atubonekeho. Hallelujah. Kirisito mwiza, tubabarire, dukure mu gitabo cy'urupfu, utwandike mu gitabo cy'ubugingo. Urakoze Yesu, uduhinduye abana bawe, uduhinduye abana bawe kubw'umusaraba. Turakwizeye, turakwakiriye, tubere umwami n'umukiza w'ubugingo bwacu n'imibiri yacu, mu izina rya Yesu Kirisito, amen. Icyo kiganza gishyire ku mutima, umushumba gusengere. Mwami Imana ishobora pasiteri byose, abarambikeye ibiganza. Mu izina rya Yesu Kirisito, umuremyi n'umucunguzi wacu, Herikalatela. Udukoreye réception Dobreya de la nziza cyane kuri uyu mugoroba, uduhaye umwanya mwiza. Heri rabina. Mu ijuru baracuranze ku bwa bashiki bacu, ku bw'abagaragu bawe ndetse n'abaja. Bafate nk'uko wadufashe. Baciye bugufi, Mwami, bagire imbere nk'uko yawe. Watugize ma. Haleluya. Bajemo nk'uko watugiye. Baje ku gikarabiro, biroshye mu kidendezi cy'amaraso yawe. Inzandiko zose zibarega gukiranirwa turazishanyuye, turazitatanije, haleluya, kugira ngo ubababarire. Babarira aba bagabo, babarira aba bakobwa, babarira aba badamu. Imbabazi z'Imana nizururutse aha hantu, kandi bahaguruke hano bakuye imbaraga zo kunesha. Haleluya, haleluya. Urakoze, Papa. Haleluya. Urakoze, Jesus. Tanga imbabazi, bababarira ibyo baguyemo byose, ibyo bakoresheje intoki zabo, ibyo amaso yabo yarebye, ibyo bavuze n'akanwa kabo, bababarire tukararasho. Haleluya. Beze, batunganye, boneza ubugingo bwabo, bandike mu gitabo cy'abakiranutsi, bavane mu gitabo cy'urupfu, bashyire mu gitabo cy'ubugingo. Turabasengeye. Ndakumvise. Turabasengeye. Ndakumvise. Baha imbaraga zo kunesha ibyaha. Ndakumvise. Orasikararaganda. Bayi warino. Banesha ibyaha Eleka ndetse terasi. n'ibisa nabyo. Turabasengeye. Bagakiza. Turabasengeye, batera intambwe bakugana. Mu izina rya Yesu, inzandiko zanditswe zibarega gukiranirwa turazishanyuye kuri iyi tariki, turazishanyuye, turigahogo, ahubwo bandike mu gitabo cy'ubugingo. Hallelujah. Turagushimye, turagushimye, tugukomera amashyi menshi n'impundu Amashyi menshi nyinshi kuma. yuko ukoze igitangaza. Icyubahiro n'ikibi cyawe ku bwawe Yesu Kirisito umwami wacu, n'uwo tubyambaje, amen. Muhaguruke muhagarare hano. Amena. Turagira ngo Hallelujah. aba protocole iri muri iki giterane, Haleluya. kuva kuri uyu munsi wa mbere kuzageza ku cyumweru nimugoroba basoza igiterane, abantu bose bihanye bakakira agakiza, niyo raporo izaba ihenze kuruta izindi raporo zose.